Mugabo wanjye se warambye gushaka umwana w'umukobwa none imani duhaye umugisha duhaye abana babiri b'abakobwa none ngo ntago bashaka oya ibyo ndabona bikubwiye wari warabirose ugize ngo kandi njye wumva ngusubiriyemo neza mu muryango wacu nda muntu byaraga abana babiri ariko njye nari narabikubwiye mu muryango wacu tugira impanga mu byaraga abana babiri murukumba hantu mufatiye muga murukumba mubigaragara rero wamuteye inda no mu muryango wabo wibandi wanje abyaye neza cyo mutima amwe muze eh nasi bigenze ute kandi kutari kumbwi muze madamu wawe yibarutse abana babiri babakobwa eh rekada umudamu ndagara uwanje ugize ngwi ngo ongera nzubiriremo ngo ngwi ki madamu wawe yibarutse abana babiri b'impanga babakobwa eh mu muryango wacu ko nda muntu byaraga abana babiri b'impanga none nikigeretse w'abakobwa eh azashakira handi mundebere neza muze buriya koko oya ibyo urimo ndago bise buretse abana basa nawe oya ore ndago no byara bakobwa basa nanjye ndeka kanaka umira bahu muze aho utaka bayo ushima imana ujye mu rusengero uhimba utange ni cyacumi ahubwo urukejujuta waruzi kama bana babiri hari umuntu wababuze wabuze n'umwana n'umwe ako muga umva ngo ubwire ari ngawe umudamu wakabyara abana babiri abo bana bazakenera ibyo kujya na nyina akenera ibyo kujya njewe nzajya gute ariko izo ni inshingano zawe ibyo biri mu byo ugomba gukora umunsi ku munsi ariko madamu ajya kubyara aramubwiye ntabyara abana babiri ndagaze abari abanjye ariko uri umusazi urarwaye oya madamu twitahire kuko kuba hano kwa muganga abo bana basigire muganga mutane si umujyanye mugabo wanjye se warambye gushaka umwana w'umukobwa none imani duhaye umugisha duhaye abana babiri b'abakobwa none ngo ntago bashaka oya ibyo ndabona bikubwiye wari warabirose ugize ngo kandi njye wumva ngusubiriyemo neza mu muryango wacu nda muntu byaraga abana babiri ariko njye nari narabikubwiye mu muryango wacu tugira impanga mu byaraga abana babiri murukumba hantu mufatiye muga murukumba mubigaragara rero wamuteye inda no mu muryango wabo wibandi ntabwo ari cyo nashakaga kuvuga ariko muze muzehe nisuku njye nitwa Mbagwe okay Mbagwe yego aho utakifashe ngo uhembe madamu wawe yakwibarukiye abana babiri ahubwo urimo kumutoteza wezo cyugu inde njyewe none se urikumva ufite ubwenge sogokuru yasize ambwiye ngo urugero ninda mukambyaye abana babiri nze yamenye ko umugore yabakuye ku ruhande kuko mu muryango wacu ndago tubabyaraga niko yambwiye usi cyo kugumbe si yego yesu we wowe ibyo ubwo oya ko nari nabikubwiye ko oya none kigaratse ubwiye n'abakobwa gusa njye simbyaraga abakobwa ndago mbyaraga abakobwa reba n'igihe tumaze tutabyara none imani duhaye abana babiri urabanze b'abakobwa ariko ndago mbashaka turashize noneho
Ariko abagabo b'iki gihe ni mwasaze. Ushimishwa no gutera inda gusa? Ni kubona uyu ngwituke kumuhamagarira police. Umva ngubwire muze. Kera kubye karisko. Yenitwa Mbagwe. Umva ngubwire Mbagwe. Nituhamagara police gashika aha. Iraguhora yuko uyu mugore umaze kubyara wa mutoteje. Kandi kindi. Waturenganzira abana babiri bakivuka. Nabyo urabizira. Ngiye koko. Jo sinjeme. Oyata. Soko kure yange sinzemera abana babiri bimbanga. Uwo mugore namwe mujyane nabo bana ngendifuye ugize ngwi. Yesu we.